Igitondo cyiza kuri mwese muri mu bice bitandukanye by'u Rwanda, abari mu majyepfo, abari mu majyaruguru, iburasirazuba, iburengera bwaryo ndetse no mu mujyi wa Kigali. Mbahaye ikaze mwese kuri TV yanyu Munda y'Isi TV. Mbahaye ikaze ababarizwa muri East Africa, mu gihugu cya Kenya, mu gihugu cya Tanzania, mu gihugu cya Uganda ndetse n'ahandi hatandukanye ku mugabane wa Afurika. Tugira abakunzi benshi mu gihugu cya Zambia, Mozambique, Malawi ndetse yewe no muri Eswatini no mu bindi bihugu bitandukanye. Dufite abakunzi cyane batandukanye. Hanyuma mpaye ikaze ababarizwa ku mugabane wa Amerika, muri benshi ubu muri Amerika. Mukanya navuganaga n'abavandimwe barimo Dani Usengimana n'abandi batandukanye bambwira ko baryamye, bo bararyamye. Ntekereza ko iki kiganiro baraza kucyumva mu gitondo. Pretoria amasaha namwe no mu mujyi wa Kigali, Lilongwe hano mu gihugu cya Malawi naho niko bihagaze. Hanyuma mpaye ikaze abari ku mugabane wa Aziya ndetse n'indi migabane itandukanye. Ikiganiro cyo ni Munda y'Isi Sport, kica kuri Munda y'Isi TV birumvikana. Nta kindi kinzanye uyu munsi no kubabwira amakuru atandukanye mu isi ya siporo, kugira ngo bajye mu kazi bajye bafite amakuru ahagije. Ndavuga ajyanye n'amakuru yo Munda y'Isi utakura ahandi, ndetse yewe n'abari bukirirwemo n'ahandi hatandukanye mwese, kugira ngo byibura mufite package ihagije y'amakuru make adasanzwe utakura ahandi. Ntabwo tugaruka ku makuru yayandi abantu bose bazi ya makuru ushobora kuba wasoma, ahubwo tugaruka ku makuru adasanzwe ari ahantu hihishe udashobora kugera. Ni kamera zacu birumvikana tusetinga tukohereza ahantu hatandukanye, mu masara atandukanye, mu byumba bitandukanye, mu biro bitandukanye, mu madokima atandukanye, ku buryo byibura mu meza, munsi y'imeza y'umuyobozi runaka hashobora kuba hariyo recorder yacu irimo kurikodinga imenya byinshi cyane. Ibyo byose ni Munda y'Isi. Murabizi cyane ko ni ibintu tumazemo igihe, ni ibintu tumaze igihe dukora. Niyo mpamvu tugomba kubana namwe 5 kuri 5. Nimwe mwasabye ko iyi TV ibaho. Iyi TV ni yanyu. Kuba rero iyi TV hari ari iyanyu, nta kindi musabwa. Mugomba gushaka uburyo muyubaka kugira ngo irusheho kwaguka ndetse no kwagura imbibi. Niyo mpamvu aka kanya tuvugana namwe tugeze mu bantu basaga 17,000 bamaze gukora subscribe. Abantu 17,000 ni ibintu bidasanzwe. Nkomeje guca bugufi mbashimira byimazeyo, mbabwira ngo turiho ku bwanyu. Mudahari ntabwo twaba turimo gukora muri ubu buryo, ariko kubera ko muhari ndizera neza ko dushobora kugera kure hashoboka, kandi tukaba twageza n'ibyo tuvuga kure cyane hashoboka. 17 rero ndimo ndatekereza ngo ntibyaba byiza uyu munsi niba dufite 17,000 itariki ya 18 byibura buri munsi none tukajya tugerageza kure ko twakuzuza 5,000. Nta kindi usabwa, ni ugukora share mu magroup atandukanye. Ibyo tugiye kuri codinga, ni ukwandika comment, ni like n'ibindi bitandukanye. Nawe utarakora subscribe, turagusaba ngo shyiraho itafari ryawe kugira ngo tubashe kubaka ino TV yaguke. Ntabwo nshaka gukomeza gukorera kuri studio imeze gutya, kuko hari ibyo ndimo ndubaka. Hari ama studio turimo turakora, hari amakamera tugomba kuzestara menshi, ku buryo dukeneye amakamera yo hejuru, ku buryo dukeneye amakamera yo mu mpande, amatara n'ibindi bitandukanye, ku buryo niba ndimo ndakorera kuri iyi meza ndi umuntu umwe, vuba cyane tugomba kuba turi 2. Nababwiye ko nshaka gushinga studio ikazaba ifite icyicaro mu mujyi wa Kigali aho ngaho i Nyamirambo. Niyo mpamvu bizaba birimo abantu batandukanye, abasesenguzi, abakinnyi n'abandi batandukanye baza kugira ngo babashe gutangamo ibiganiro bitandukanye. Ikigamijwe kuri channel ya YouTube channel ni iki? Ni ukubaka siporo muri rusange, by'umwihariko siporo y'u Rwanda. Dufite ubuyobozi bwiza, dufite abanyarwanda bakunda siporo, dufite amaklube meza, dufite abakinnyi bifuza gutera imbere, dufite urubyiruko rwifuza gutera imbere mu itangazamakuru, dufite abantu benshi cyane bashaka kugira byinshi cyane bageraho. Niyo mpamvu rero iyi TV ni yanyu. Ntabwo dukeneye ibintu bisenya, dukeneye ibintu byubaka mu buryo bwose. Cyokora ntibizakora ko dushobora kunenga ibitari byiza. Niyo mpamvu rero uyu munsi nongeye kubisaba ngo tugerageze, niba turi 17,000 byibura ku munsi w'ejo tuzuzuze byibura nk'ibihumbi nka 23 cyangwa se na 5, ntacyo bitwaye. Umunsi kundi tugende tuzamura. Why not tuzazamuka tukagera kuri 30? Biri mu biganza byanyu. Nawe rero utarakora subscribe nongeye kugushishikariza ngo yikore, koraho ko kazogera
hanyuma comment mutanga zose turazisoma buri munsi, ndazisoma iyo mvuye mu masomo. Ni nayo mpamvu rwose niteguye kuba naganira namwe byinshi cyane bitandukanye. Iyo ni introduction yariciyeho. Iyi ni TV yanyu yitwa Munda y'Isi TV. Twihuse cyane uyu munsi nabazaniye iki rero, tugiye kuganira kuri ibi bikurikira. Turaganira kuri ekipe y'igihugu Rwanda Amavubi masegonda make cyane. Icya kabiri turaganira kuri ekipe ya Kiyovu Sport yasaga niyamaze guterwa umugongo n'isi yose. Kiyovu Sport ishobora kuba yatangiye gutekerezwaho, turaza kubiganiraho. Turaganira ku musore bita Hamisi Cedric Kizigenza wigeze kunyura muri Rayon Sport, baramwibuka za 2014. Turagaruka kuri Byiringiro Lage nyuma yo gukora divorce n'ikipe bita Sandvikens yo mu gihugu cya Sweden. Bihagaze gute? Turaza kwava twerekeze ku wundi musore w'umunyarwanda bita Gitego Arthur, nawe yamaze gutera ikirenge mu cya Byiringiro Lage. Joachim Ojera muri Rayon Sport bihagaze gute? Ibyo ni bimwe mu byo tugiye kuganira twihuse cyane, ntabwo ndi buze gutinda mu makona. Ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi murabizi neza kurimo kwitegura imikino yo gushaka itike yo kwerekeza muri CHAN ya 2025. Ikipe y'u Rwanda Amavubi irimbanyije imyitozo nyuma y'abakinnyi 7 basezerewe, baraza gukora imyitozo uyu munsi ku mugoroba. Birumvikana abakinnyi bose bameze neza kandi biteguye kuba batanga byinshi cyane bishoboka. Aba bahungu nta kindi dusabwa ni ukuba binyuma twese tukabashyigikira. Nanjye aho ndi ndabashyigikiye, nawe aho uri shyigikira aba bahungu, barashoboye kandi bashobora kuzaduhesha ishema cyane. Kuri ya stade ni nziza, Stade National Amahoro i Remera, murabizi ko ari stade nziza. Niba ari stade nziza, dukeneye kuhandikira amateka. Ibyo twakoreye Djibouti tubikorere na South Sudan. Jimmy Mulisa, Sostene, abakinnyi b'Amavubi aho muri mwese muri kampo, tubari inyuma kandi turabashyigikiye, twiteguye kubafasha ndetse buri kimwe cyose gishoboka kugira ngo mubashe guhesha ishema u Rwanda, kugira ngo amafaranga igihugu gishyiramo ndetse n'imbaraga urukundo abanyarwanda babakunda birusheho kuba byiza cyane. Ayo ni Amavubi. Tuvuye ku Mavubi twihute cyane, ntabwo ndi buze gutinda makona, twerekeze kuri ekipe bita Kiyovu Sport Urucaca. Amakuru meza kuri ekipe ya Kiyovu Sport na yangaya. Uyu munsi tariki ya 18 nibwo mu buryo bweruye cyangwa se mu buryo buri official ikipe ya Kiyovu Sport uwo bita Romami Marseille, muramuzi cyane, uyu no muri famille ya ba Romami Jean, ya ba Romami Andre usigaye wo muri Academy ya APR ndetse n'abandi batandukanye. Ba Romami Frank murabazi, papa we yigeze kuba umuzamu ukomeye cyane. So uyu Romami Marcel rero yagiye atoza amakipe atandukanye, murabizi ko aheruka muri ekipe ya Espoir habaye saga ikomeye ntituyigarukaho. Ariko uyu munsi rero niyo waramijwe ikipe bita Kiyovu Sport kugira ngo abashe kwifasha we na Baguma wa Misi ukubutse mu gihugu cy'u Burundi. Baguma wa Misi murabizi neza ko numutoza wakiniye Kiyovu Sport igihe kirekire, akinana na APR rwose, umwe muri barutaza mu bambaraga nimero 5 mu mugongo bihutaga cyane. Baguma wa Misi rero na Romami Marseille bagiye gufatikanya kugira ngo babashe gufasha ikipe ya Kiyovu Sport kugira ngo barebe ko bayizahura ive ku mwanya wa nyuma, barebe ko bashobora kuba barwana no kuguma mu cyiciro cya mbere. Bijyanye n'ibibazo Kiyovu Sport ifite by'uruherekane biteye mu miyoborere, uyu munsi Kiyovu Sport ikaba yemerewe kuzajya ku isoko mu kwezi kwa 6 umwaka utaha, ntabwo ari muri uyu mwaka. Bivuze ngo Kiyovu Sport ifite akazi gakomeye. Niyo mpamvu imbaraga zikenewe ku buyobozi, abayovu bwabo, staff technique ndetse n'abakinnyi. Ntabwo Kiyovu Sport ifite abakinnyi babi, oya, ntifite abakinnyi babi, ahubwo Kiyovu Sport yari ifite ikibazo cy'imiyoborere. Ni nayo mpamvu mwumvishijeho bita ba generale n'abandi batandukanye basaba ko ubuyobozi bwa Kiyovu bwegura. Ariko ntekereza ko guhuza kwa Kiyovu, gushyira imbaraga hamwe, bishobora kugira ibintu byinshi cyane bihindura muri ekipe ya Kiyovu Sport. Iyo ni inkuru nziza kuba Kiyovu Sport bagiye gutangira imyitozo n'aba batoza. Ntekereza ko Mami Marcel hari byinshi azakora bijyanye no ku umupira w'u Rwanda arawuzi. Umupira wo mu Rwanda arawuzi, azi uburyo utegurwa zihangere zose. Romami ntazaryama na rimwe, cyo nakibahamiriza. Romami mu masaha 28 ashobora kuzajya aryama amasaha 2 yonyine, andi yose azajya bari muri angre zose z'umupira w'amaguru zishobora gutuma Kiyovu Sport ibona amanota. Inkuru nziza rero nzanye nyuma y'iyo ngiyi ikomeye, amakuru mvana mu mujyi wa Kigali nkesha umwe mu bambasaderi bo mu Munda y'Isi TV baduhagarariye mu mujyi wa Kigali, angeraho nayangaye. Inama za buri munsi ziba mu mujyi wa Kigali
ni inama za mu gitondo zitegura akazi. Murabizi ko muri buri bigo bitandukanye, ahantu hatandukanye, ibigo bya leta ndetse n'ibiyigenga, hari inama ziba mu gitondo zitegura akazi, zikaba buri munsi mu bigo bimwe na bimwe, cyangwa se zikaba mu minsi runaka mu bigo bimwe na bimwe, yaba ibyikorera n'ibya leta. Mu mujyi wa Kigali rero, mu nama zimaze kuba nyuma y'ibyapa mwabonye byagaragajwe n'abakunzi ba ekipe ya Kiyovu Sport bisaba ko baba wa taifa yatabara Kiyovu Sport akayivana aho yari iri, cyangwa se ahiri hatari heza, ndetse bakanunga mu ryabo bavuga bati Rayon Sport yaratabawe, why not natwe tutatabarwa? Amakuru mfite nuko nyuma ya biriya byapa inama zabaye mu mujyi wa Kigali, kese ya Kiyovu Sport yajemo, kandi bagaragaza ko Kiyovu Sport ni ikipe iba mu mujyi wa Kigali, ndetse ikaba ifite n'abantu benshi baba mu mujyi wa Kigali, yewe ikaba inanaterwa inkunga n'umujyi wa Kigali. Umujyi wa Kigali ukaba uriha amafaranga makeya. Muri iyo nama bimwe mu byo byaganiriweho namenye byagejejwe kuri nyakubahwa meya w'umujyi wa Kigali, Samuel Dusengiyumva. Namenye ko mu nama bumvikanye baravuga ngo kuki tutatekereza uburyo Kiyovu Sport yazanzamurwa ikavaho iri, niba hari igishoboka baza guperereza basanga Kiyovu Sport ifitanye ikibazo na FIFA. Ntifitanye ikibazo n'uwo ari we wese, bafitanye ikibazo na FIFA kubera amakosa yabaye. Amakuru rero namenye, buriya aba bayobozi bayoboye baba ari abahanga cyane, batekereza mu buryo bwagutse, ariko ntekereza ko kuyobora mu buryo bwagutse ndetse no kugira ibitekerezo by'inyamibwa ahanini byatewe no kuba bafite umuyobozi mukuru, ndavuga baba wa taifa, bareberaho ku buryo n'umwe mu bayobozi bashakira ibisubizo ikintu runaka, ikibazo runaka mu buryo burambye. Murabizi kese ya generator uburyo yayifashije kugira ngo ihite iboneka mu buryo burambye ndetse n'ahandi hatandukanye. Uyu mugabo aza kubabaza aravuga ati ariko kuki tutatekereza ko Kiyovu Sport yabaho mu buryo burambye kugira ngo dukomeze kuyibona ibaye muri ubu buryo busa nk'ubugoranye kandi buciriritse kandi buhora buza mbara bukeye. Baratekereza, mu bitekerezo namenye byahavugiwe, uwo muntu yambwiye ko ingingo yo guhuza Kiyovu Sport na AS Kigali noneho ishobora kuba igiye guhabwa umugisha ku buryo umwaka utaha nta gihindutse Kiyovu Sport na AS Kigali zizaba ikipe imwe. Ibi byigeze kwifuzwa na Kanyandekwe wayoboraga ikipe ya AS Kigali ndetse n'abayoboraga Kiyovu Sport, ariko umujyi wa Kigali wari uyobowe n'abandi bayobozi batandukanye bahavuye bakabibanira, bakumva ko bidashoboka. Ariko amakuru ahari nkura mu mujyi wa Kigali, mu bahagarariye mu Nda y'Isi TV dufite abambasaderi bariyo, batubwiye ngo mu nyigo z'umwaka utaha muri dokima bafite mu byo banditse bagomba kwigaho bakanoza, bagahamagara impande zombi, nuko Kiyovu Sport abayevaho muri mutangire mwishime, mu bisenyere, mu bishyiremo imbaraga. Umujyi wa Kigali nawo watangiye kwemera ko Kiyovu Sport yahuzwa n'ikipe ya AS Kigali, bakubaka ikipe imwe ishobora kuzahagararira umujyi wa Kigali kandi akazaba ari ikipe iremereye ibyigana kandi ishobora kuba yatanga akazi gakomeye, ku buryo bifuza kuzareba uburyo bahuza ayo mazina, bifuza kuzareba uburyo ubutumwa bwabo bwazajya bunyuzwa mu banyamuryango benshi ba Kiyovu Sport ndetse n'aba AS Kigali bahuye. Ese niki gisabwa? Tuzakomeza gukurikirana iyo dose. Ayo makuru nayahe? Nayo mu Nda y'Isi kuri YouTube channel yacu ya mu Nda y'Isi TV. Ibyo biracyari mu nyigo ntibirarangira, ariko twagerageje kurunguka muri dokima zagiye zibera zo mu mujyi wa Kigali mu nama yagihuza abakozi ndetse yewe na nyakubahwa meya. Tuve muri ekipe ya Kiyovu Sport twihute cyane tugere muri transfert. Ayo ni mu Nda y'Isi. Nkomeza kubibutsa ko nta kindi tubasaba no gukanda ako kazogera mugakora icyo bita subscribe, ubundi ibindi mukazajya mubibona. Iyo uyikanze, iyo tugiye gukora ikiganiro cyangwa se iyo tugikoze kigahita kizuye tubona notification kubwira ngo mu Nda y'Isi TV anta yamaze kwa uploading. Tuve kuri Kiyovu Sport twihute cyane twerekeze ku musore bita Byiringiro Lage Neymar. Naraye mbibabwiye ko uyu muhungu, cyangwa se ku munsi ejo twabigarutseho, uyu muhungu bita Byiringiro Lage yakoze divorce n'ikipe bita Sandvikens yo mu gihugu cya Sweden, ikipe iri ku mwanya wa gatandatu, yashoje iri ku mwanya wa gatandatu muri shampiyona bidasubirwaho, confirmed. Byiringiro Lage yatandukanye n'iyi kipe. Ayo ni amakuru yo mu Nda y'Isi ya hano kuri mu Nda y'Isi TV.
amakuru hari nuko Byiringiro Lage yatangiye ibiganiro n'ikipe ya Sfaxien, ni ikipe yo mu gihugu cya Tunisia, ni ikipe yitwa Club Sportif Sfaxien, ni ikipe yashinzwe mu mwaka w'1928, ni ikipe muzi cyane, ni ikipe ikomeye, ni ikipe igitatwara ibikombe rimwe na rimwe yahariya mu gihugu cya Tunisia. Nk'ubu ngubu mu bakinnyi ifite babirabura narindimo kureba ni bake cyane ku buryo mbona ko Neymar Byiringiro nta gihindutse ashaka kuzajyayo. Ifitemo abakinnyi, ifite umunyamari bita Bala Moussa Conte arahari, bafite umunyakote d'Ivoire bita Kofi Kwame, bafite umunyakote d'Ivoire wundi bita Fabien Winle, ndetse bakaba banafite n'umunya-Senegali, umunyamari bita Fode Camara, bakaba banafite n'umunya-Portugal bita Pedro Sa. Uyu mugabo rero bita Byiringiro Lage Neymar nta gihindutse, ari mu biganiro n'ikipe, agiye kubifashwa nande, arimo arabifashwa n'uwo bita Mohamed Eradi Adil. Murabizi neza ko uyu mugabo n'umwe mu batoza bagiye bafasha abakinnyi b'abanyarwanda, ndetse na Ben Musa bafashije ba Boneri n'abandi bakinnyi batandukanye. Byiringiro Lage rero nta gihindutse, ashobora kwerekeza muri ikipe, baracyari mu biganiro, ntabwo birarangira, ntabwo ari confirmed nuko batandukanye na Sand Vikings, ariko bari mu biganiro n'ikipe bita Sfaxien. Indi kipe bari mu biganiro nayo ni ikipe ya Singida Black Stars yo mu gihugu cya Tanzania. Namenye ko nayo hari umu agent urimo kumufasha kuba yakwerekezayo, ariko byose biracyari mu biganiro ntibirarangira. Ibya Sfaxien, Singida n'andi makipe atandukanye byose tuzagenda tubigarukaho. Andi makuru aravuga ko ikipe bita APR yo mu Rwanda rwose ngo hari abantu bateye intambwe baramubwira bati why not Byiringiro Lage utagaruka i Nyarugenge ukaza kwatakira ikipe ya APR Football Club. Ariko Lage ntakozwa ibiyo kugaruka ku butaka bw'i Nyarugenge. Ayo ni amakuru y'umuntu bita Byiringiro Lage. Ubwo Lage nawe twamuvuyeho, twihuse tujya turasa ku ntego. Twerekeze ku musore bita Joachim Ojela. Joachim Ojela ubu tuvugana naraye mbabwiye ko we yifuza kuza muri Rayon Sport, cyane ko areba nk'umuyobozi wa Rayon Sport bamwifuza. Amakuru mfite ubu namenye none nkesha umwe mu bayobozi bo muri Rayon Sport, yambwiye ko umuntu bita Joachim Ojela yamaze kwandikira iriya kipe yo muri Egypt bita Al Makawron, ayibwira ngo ndifuza ko twatandukana tugasesa amasezerano, kubera ko niba hari icyo mwumva nabaha nakwemera nkigomwa umushahara wanjye nkawuheba, ndetse hakaba ari n'amafaranga nabongera, ariko mukandimbera mukampa uburenganzira. Impamvu nta yindi nuko Rayon Sport ititeguye kuba yagura amasezerano muri ekipe arimo, ahubwo yifuza ko Ojela we yakumvikana n'iyo kipe, Rayon Sport ikaba yakwishyura Ojela nawe akaba yahiye iyo kipe amafaranga, ndavuga ekipe ya Al Makawron. Ni ugutegereza tukareba iyi nkuru, tuzagenda tubaha update umunsi ku wundi aho ugeze ku musore bita Joachim Ojela. Tuve kuri Joachim Ojela, dusigaje abasore babiri, twerekeze ku musore bita Gitego Arthur, musore w'umunyarwanda. Ni umuhungu wavukiye mu Gatenga, ni umuhungu ufite imyaka 22, aracyari umukinnyi muto cyane. Uyu muhungu bita Gitego Arthur murabizi neza ko yakiniye amakipe nka Marine yo mu Rwanda, yaje kuyivamo aza kwerekeza muri ekipe ya Leopard mu kwezi kwa mbere, bivuze ngo kontra ye muri uku kwezi kwa mbere n'umuntu irabisigaje undi mwaka, ntabwo yagiye shampiyona irangiye. Yaguzwe muri Marine miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda, zihabwa ikipe bita AFC Leopard. Gitego akaba ari yakunzwe n'umutoza w'umunya Republika Czech. Uyu mutoza akaba ari umutoza bita Trucha, akaba ari umutoza w'umunya Republika Czech, akaba ari umutoza amazina ye yose yitwa Thomas Trucha, ni umunya Republika Czech, afite imyaka 53. Uyu mutoza nyuma yo kumukunda yamuzanye muri Leopard. Gitego yari amaze umwaka muri AFC Leopard, yayitsinda ibitego 12 muri toute competition. Muri iyi shampiyona kuva yatangira igeze ku munsi wa 13 niba mbyibutse neza, shampiyona mu gihugu cya Kenya Premier League bageze ku munsi wabo wa 14 nibyo. Kipe ya mbere ni KCB, kipe ya Leopard arimo iri ku mwanya wa 6. Match ya mbere bakinnye yatanze assist
nta yindi match nimwe arongera gukina ngo kine full match aba ari umukinnyi uhozaho. Arimo ararishwa bench n'umukinnyi w'umwenegihugu bita Lokale, yitwa Lokale, umwe mu bakinnyi bakomeye yitwa Sidney Lokale. Ni umusore w'umunyakenya ufite imyaka 24, yakinaga muri ekipe yo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ikipe ya Saint-Eloi Lupopo. Nyuma y'uko Gitego barebye bakabona performance ye, bakabona umusaruro we bitarimo kuvamo, bazanye uyu musore bita Sidney Lokale. Nyuma yo kuva muri ekipe ya Saint-Eloi Lupopo yasinye umwaka umwe, uyu muhungu yahise ajyamo ahita afatisha, amaze gutsinda ibitego 4, amaze gutanga assist 2. Gitego muri iyi sezo amaze gutanga assist 4 ariko nta gitego na kimwe aratsinda. Uyu mutoza rero yaje kugira umusaruro mubi, ndavuga uyu mutoza w'umunyarepublika ya Czech. Nyuma kugira umusaruro mubi, tariki ya mbere z'uku kwezi nibwo yatandukanye n'ikipe ya Leopard iramwirukana, iramubwira ngo nyuma y'umusaruro wawe udahagije dutandukane, tuwachane wazima. Gitego bahita nako umutoza bahita bamwirukana. Nyuma yo gutandukana, Gitego n'ubundi ikipe nayo irareba iravuga ngo nyuma yuko tubonye umutozo wawe atari ku rwego rwiza, nawe ubwawe tukabona utari kuri standard twifuza, reka dutandukane nawe. Gitego ni ikipe ya Leopard bamaze kumvikana gutandukana mu buryo budasubirwaho. Gitego ni ikipe, match ya nyuma ya Gitego ni kuri iki cyumweru bari bukine. Hanyuma Gitego ntagindutse kuwa mbere araba ari Nyarugenge ku butaka bw'u Rwanda. Gitego amakuru mfite no kuyumvikanye n'ikipe gutandukana, hakaba hari amafaranga bazamuha kubera ko babona urwego bifuza ariho rudahagaze neza, ndetse nawe ubwo akababona gukina bitahagije kandi ari umukinnyi wa national. Gitego Arturo ntagindutse ku kigero cya 99. Gitego aratandukana n'ikipe bita Leopard muri uku kwezi kwa mbere. Arimo arifuzwa n'amakipe atandukanye menshi. Tuzagaruka ku munsi w'ejo tunabaha invitation zamwe mu makipe arimo aravugana nayo Gitego Arturo. Bivuze ngo rero ni nayo mpamvu mwabonye aza muri ekipe y'igihugu umutoza ahitamo kimbiza aravuga ngo ndabona utari ku rwego, nuko Gitego atakinaga hariya mu gihugu cya Kenya muri ekipe bita AFC Leopard. Uwo no bita Gitego, oh la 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 la, ntabwo bimeze neza ku musore w'umunyarwanda, ariko ari mu biganiro n'andi makipe atandukanye tuzagenda tuyagarukaho. Hanyuma mve kuri uwo musore munyemerere dusoreze ku musore Kizigenza, yitwa Hamisi Cedric Kizigenza, afite imyaka 34, ariko kuri 34 ndagira ngo mbabwire aka kantu mu byumve cyane. Niwe mukinnyi w'umurundi ufite amafaranga menshi, we na Yusufu Nyange, undi ninde na Selemani yigeze kugira amafaranga, ariko Cedric afite amafaranga yaba mu Rwanda yaba i Burundi n'ahandi hatandukanye. Nanamenye ko afite inzu yubatse muri Mozambique ubwo akinaga muri ekipe bita Chibuta. Cedric yasinye muri Kiyovu Sport. Nyuma yo gusinya muri Kiyovu Sport ihura n'ibibazo bikomeye muzi namwe, ku buryo Kiyovu Sport itemere kwandikisha abakinnyi, zandikisha abakinnyi mu kwezi kwa 6. Amakuru mvana hafi ya Cedric Hamisi yabwiye Kiyovu Sport, cyangwa se arimo aravugana na Kiyovu Sport ayibwira ngo niba mu kwa mbere bidakunze ko fifi bemerera ko mushyiramo abakinnyi, ngewe nka Hamisi Cedric ndifuza kuba nasitandukana namwe, ibyo mbagomba mubimbwire, namwe ibyo mu ngoma tuzicara ku meza dutandukane. Amakuru ahari, Cedric nta gihindutse, mu kwezi kwa mbere ashobora kujoininga ikipe bita AS Kigali, ikipe y'abanyamujyi, nta gihindutse. Natanayijyamo, Cedric Hamisi ashobora kwisanga mu gihugu cya Kenya muri ekipe tuzagaruka ku munsi w'ejo. Atagiyeyo ashobora kwerekeza mu gihugu cya Tanzania. Amakuru mvana hafi ya Cedric nuko ejo nzababwira Cedric azerekeza he. Ayo ni amakuru yo mu ndahise atandukanye. Inkuru yo nabakonfirima aka kanya nuko Gitego we na Leopard match ya nyuma ni ku cyumweru. Hanyuma ku munsi w'ejo tuzagaruka muri Rayon Sport, ku munsi w'ejo tuzagaruka muri ekipe bita APR Football Club. Umwe mu bakinnyi ba ekipe ya APR, invitation yamaze kugera muri APR. Nibidukundira, Imana nidufasha nta gihindutse, ku munsi w'ejo invitation tuzaza tuyibereke, tubabwire ngo dore umukinnyi wa APR wamaze kwifuzwa namwe mu makipe atandukanye. Attention, mama mia signorita APR ifitemo abakinnyi. Attention, za Rayon Sport invitation zatangiye kuvuza ubuhuha, nta kindi kirimo kirabitera, ni performance
ihagaze neza ku bahungu bamwe na bamwe, yaba aba APR na Rayon Sport. Ndabashimiye cyane. Soza yari umuhungu wanyu Mucyo Anta. TV yanyu ni Munda y'Isi TV. Nta kindi mbasaba ni ugukora share mu magroup ibi biganiro, ni ugutanga komenti, ni gukora like, ndetse mugakora icyo bita subscribe cyane, gukanda kuri ako kazogera. Turi 17,000. Ndashaka ko byibura ku munsi w'ejo tuzaba turi mu 25,000 cyangwa se hagati ya 20 kuzamura. Murakoze cyane, mbashimire, mukomeze kugira umunsi mwiza. Ndabakunda cyane.